Mwiriwe, nishimiye kubana namwe, aho turi buze kugaruka ku myitwarire myiza ituma dukomeza kubungabunga ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Nitwa Uwitonze Tereza, nkaba ndi clinical psychologist and psychotherapist, nkakorera muri Mental Health Unit Foundation, ikaba iherereye mu karere ka Huye, umurenge wa Ngoma. Uyu munsi ndi kumwe n'umuvolontaire wo muri MHDF wifuje ko dufatanya icyo kiganiro. Hari ibyo yatubikiye atekereza yuko bifite uruhare mu gutuma tubungabunga ubuzima bwiza bwacu bwo mu mutwe, bikagaragarira mu myitwarire yacu. Yego, yifuje kutuganiriza, ariko turabanza tumuhe ikaze. Wiriwe? Amakuru ki? Meza. Yego, kuri wowe ni iyihe myitwarire ubona yaba ikwiriye abantu kugira ngo bagire ubuzima bwiza bwo mu mutwe? Ni igiki ubona cyafasha abantu kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe binyuze mu myitwarire yabo, mu kubaho kwabo kwa buri munsi? Njye mbona ari ugukurikiza amategeko y'Imana. Yego, ni byiza cyane. Kuri we, gukurikiza amategeko y'Imana abona aribyo byadufasha kugira imyitwarire myiza, kandi iyo myitwarire myiza ikazadufasha kubungabunga ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Reka abanza twibwire. Nitwa Nduhoraho Gahire Justus, niga ikigo cya Autonome bita. Urakoze cyane. Noneho rero, ese ayo mategeko y'Imana urayazi? Yadufasha kwitwara neza kandi tukanubaka n'ubuzima bwacu bwo mu mutwe, tukabanira n'abandi neza. Urashobora kuyadusangiza? Umwanya ni uwawe. Amategeko y'Imana uko ari 10. Urajye usenga Imana imwe gusa, uzabe ariyo ukunda gusa. Ntuzarahire izina ry'Imana ku busa cyangwa mu binyoma. Urajye utunganya umunsi w'Imana, urajye wubaha ababyeyi bawe. Ntuzice, ntuzasambane, ntuzibe, ntuzabeshye cyangwa ngo ubeshyere abandi, ntuzifuze umugore w'undi, ntuzifuze kwiba cyangwa kwangiza iby'abandi. Murakoze cyane. Iyo myitwarire rero inyuze mu mategeko y'Imana, nk'uko yabitugaragarizaga koko, n'ubundi mu minsi ishize twari turimo tuganira ku myitwarire ibangamira abandi, koko wubahirije aya mategeko, nicyo kinyuranyo cya ya myitwarire mibi ibangamira abandi. Abandi tukababungabunga, ntitubangirize ubuzima bwabo, ntitwangize ibyabo, abatubyaye tukabaha agaciro kabo, ndetse n'Imana yaturemye tukayiha agaciro kayo. Buri tegeko ryose uko tugenda turyubaha ritugirira umumaro, ndetse ni nayo nzira Imana yaduteguriye kugira ngo tugubwe neza muri iyi si turimo dutuyemo. Ubwo rero uwumva byamufasha, agerageze kubahiriza amategeko y'Imana, bityo bitume yibanira kandi abanire n'abandi, bimugirire umumaro, binawugirire n'abandi. Twubake ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Murakoze.